Mwami Yesu urakoze cyane. Urakoze ko waturinze umwaka ushize tukaba tugeze muri uyu mwaka kandi tumaze gutangira no kuwinjiramo. Turagushima ko uzakomeza kuturinda. Amen. Bene data namwe bashiki bacu n'inshuti n'abavandimwe. Banje kubaramutsa mu izina rya Yesu. Mbifuriza uyu mwaka kuko ariko twongeye kuvugana mu mwaka w'ibihumbi 2022 duherukana mu mwaka ushize. Rero ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana rya mbere muri uyu mwaka mu gutegeka kwa kabiri igice cya mbere umurongo wa kane turasoma n'ibice bibiri umurongo wa mbere tugeze kuri gatatu. Dusome. Uwiteka Imana yacu yatubwiriye Horebu iti, igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije. Kabiri umurongo wa mbere. Maze turahindukira tuja mu butayu, duca mu nzira ija ku nyanja itukura. Uko Uwiteka yategetse, tuzenguka umusozi wa Seyiri igihe kirekire. Uwiteka arambwira ati, igihe mwazengukiye uyu musozi kirahagije, ni mucamike mugende mwerekeje ikasikazi. Amen. Dusoma Abaroma ibice 13. Dusoma umurongo wa 11 turageza ku murongo wa 14. Nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze murenda gucya. Nuko twiyambure imirimo y'umwijima, twambare intwaro z'umucyo, tugenda n'ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tutatongana kandi tutagira ishyari, ahubwo mwambare Umwami Yesu Kristo. Amen. Dusomye amagambo no gutegeka kwa kabiri mu gice cya mbere ngo Uwiteka yatubwiriye Horebu ati, igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije. Hano tubona imisozi ibiri. Umusozi Imana yababwira ngo igihe bamaze kuri uwo musozi wa mbere twasomye mu gice cya mbere ni umusozi wa Horebu. Bavuye mu Egiputa bageze i Horebu ngo mu kwezi kugira gatatu. Aho barahabaye hafi imyaka ibiri bakibona amabwiriza bagitegurwa ukuntu bazaba mu gihugu cy'i Kanani, bahabwa amategeko, bigishwa. Aho niho baboneye ihema. Byose Imana yari ikwiye kubigishiriza no kubabwirira i Horebu birangiye barahaguruka baragenda bagera ahitwa i Kadeshi Barinea. Aho ni ku rubibe rw'igihugu bajemo. Aho niho Mose yababwiriye ati, nimuhaguruke mwinjire muhindure igihugu ngiki. Bati, reka dutuma abantu bate kudutatira. Muzi ko batumye abatasi 12 bazana inkuru mbi. Inkuru bazanye ni incamugongo yo kubaca intege z'igihugu cy'isezerano. Uwiteka ararahira ngo ni ukuri ubu bwoko aho nabwiyerekeye bukaba bukinsuzugura n'uyu munsi ntawe uzinjira mu gihugu narahiye basekuruza. Uwiteka ararahira. Bagumya aho i Kadeshi, niho dusomye mu bice bibiri ngo Uwiteka, maze Uwiteka, maze turahindukira tujya mu butayu, duca mu nzira ija ku nyanja itukura.
hano dusomye ngo barahindukira ibyo imana yavyise ubugome ibabwira ko bataza gera mu gihugu ahubwo intumbi zabo zizashirira mu butayu barahindukira bongera kwerekera ku nyanja itukura berekera mu butayu bari baraciyemo berekera iyo baturutse ntibasubiye Horebu bazengutse umusozi wundi uyu musozi uri mu gihugu cya Edomu bavuga ko igihugu cya Edomu hari ishyamba n'imisozi bazenguka umusozi wa Seyire bawuzenguka imyaka 38 shiraho ibiri rero bari bamaze kurangiza niyo myaka 40 bamaze mu butayu kubera iki kubera kutizera kutizera ni icyaha kibi cyane uwutizeye nta kimana yamukorera ntibishoboka kutizera kuvuga ngo ntibishoboka kuvuga ko Imana itashobora nta gishobokere utizeye ariko bibiri tubwira ngo kuwizeye byose birashoboka rero bene data nagirango tuvugane ibi ngo igihe mumaze muzenguka umusozi kirahagije nimucyamike mwerekeze ikasi kazi iyo tuvuga ikasi kazi ni mu majyaruguru y'isi aba bantu barazengutse uwo musozi cyangwa icyo kigahagarara bagahagarara aho Kadeshi Barinea ni nkaryo fundo ry'ahantu baba bazenguka igicu kigahagarara imyaka ibiri bakagumaho abana babo bararangira imyaka 38 ku hantu bari bageze ku rubibe rw'igihugu batagomba kugenda n'umunsi ngurenge bari hafi y'igihugu cy'abamori ari nabo bwoko bari bagiye gukuraho muziko aho ngaho hafaho ariho hari igihugu cya Sihoni n'igihugu cya Ogi kuko ivyo bihugu byari hakuno ya Yorodani bagombaga kujya hakurya ibyo ni byo babanje gufata rero nagira ngo nkubwire ko uyu musozi mwana w'umuntu njuti yanje umaze uyu mwaka ushize w'ibihumbi 2021 uzenguka mu bitagira umumaro ibuka ko nawe igihe cya mbere watangiye urugendo ukagendana n'Uwiteka wishimye kandi wari wuzuye imbaraga z'Imana wagenda wizeye ariko nyuma uracyogora nguko dusoma Abisirayeli ngo bageze ku musozi Hori mu gitabo cyo kubara ibice 21 ngo barebe imbere uko bazazenguka igihugu cya Edomu umwami wa Edomu bamusabye inzira aranga ati ntimuca mu gihugu cyanjye baratakamba aranga bazenguka icyo gihugu ngo bacogozwa cyane n'urwo rugendo batonganya Imana na Mose Imana ibatereza inzoka z'ubumara zirabarya nawe umaze gucyogora urareba ukabona ko Yesu atinze urareba ko imyaka ishize ari myinshi wari wiringiye kwaza vuba ariko Yesu ntatinze ahubwo yihanganira twebwe kuko adashaka abarimbuka ashaka ko twizera twihana kugira ngo duhabwe agakiza rero juti yanje hari ibintu wazengutse mu bwoba igihe kinini wazengutse mu kutizera igihe kinini wazengutse mu busambanye igihe kinini wazengutse mu maganya igihe kinini wazengutse mu businzi igihe kinini wazengutse mu magambo igihe kinini wazengutse mu bidatungane y'Imana iminsi myinshi uyu munsi Imana irakubwira ngo igihe umaze muri ibyo uzenguka kirahagije erekeza amaso hejuru kuko Yesu arenda kuza nicyo cyatumye Pawulo abwira Abaroma ati mujye mugenza mutyo mugenza mute mugenze nk'uko Imana ishaka mugenze nk'uko byanditswe mugenze nk'uko kwizera kuvuga kuki
kuko igihe kirakuze agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Iyo ureba isuku imeze abanyabwenge b'isi isi irabananiye, abahanga b'isi babuze icyo bakora, abize barashobewe, none wewe ubona iki? Mbega ntubona ko umwami ari ku irembo? Ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka kandi biboneka buri munsi, birumvikana buri munsi. Reba ibimenyetso twahawe, twahawe ibimenyetso mu kirere, ku isi, ku bantu no ku itorero ubwaryo. Muri Matayo 25 dusoma urugero rw'abakobwa 10. Bari abakobwa 10 bari mu mwanya w'itorero. Itorero lirafite igice kinini kimaze gusinzira, lirafite igice kinini kigenda kitagira amavuta. Abantu benshi barumye, babuze amavuta y'Imana, kandi Imana yamanuye imvura mu gihe cya Pentekote. N'uyu mvura iri mu itorero. None rero mwene data, reka kuzenguka, reka kuzenguka mu bwoba, reka kuzenguka mu bibazo, reka kuzenguka mu bikuci intege. Igihe kirakuze, igihe kiratwegereye kuruta igihe twizereye. Wirambirwa, wibona ko igihe kibaye kinini, wibona ko iminsi ishize ari myinshi, wibona ko Yesu yagombaga kuza igihe wari ushakiye. Oya, hariho ibyo utaruzuza yashaka ko wuzuza. Wari ukizenguka, none uyu munsi itegure winjire mu gakiza wari wararetse. Ongera wiyongeremo intege, wiyongeremo kwizera, kuko igihe kirakuze, kuko iminsi urayibona, ibimenyetso biboneka buri munsi. Twiyambure imirimo y'umwijima, twambare intwaro z'umucyo, tugende nk'abagenda mu mucyo, tumurikira abandi. Wahora uvuga ibigoramye, hindura. Wahora uvuga amagambo mabi, yasimbuza meza. Wari ufite intege nke, zisimbuza imbaraga. Saba Yesu akwambike imbaraga. Uyu mwaka si umwaka wo kuzenguka. Urangije imyaka yashyize inyuma yawe, kugeza mu mwaka ushize uzenguka. Ariko noneho Yesu arakubwiye ngo uyu munsi niwambare intwaro z'umucyo, niwambare Kristo. Yesu atazaza agasanga wambaye ubusa, ambara Kristo. Kristo ni wo mwambaro ukwiye. Igihe Imana yahamagara Adamu yatinye kuza, aravuga ati nambaye ubusa. Ibi byatumye Imana ibaga intama, ibonera Adamu uruhu n'umugore w'umubonera uruhu. Urwo ruhu ni Kristo. Ambara Kristo. Intama isobanura gupfa kwa Kristo. Yarapfuye, ariko uruhu nirwo Kristo twambaye. Rero nshuti yanjye, izere, reka gucika intege, reka kuguma mu ntege nke, reka kuzenguka muri bya bindi, reka gushidikanya ku byanditswe, reka gushidikanya ku masezerano. Ni wemere ko ibyo wizeye, ibyo abera bizeye, ibyo itorero ryigisha ni iby'ukuri. Ndavuga itorero, simvuga idini, kuko amadini ni menshi kandi yigisha ibinyuranye, kandi n'ibikorwa by'abigisha biranyuranye. Ariko icyo kubwira itorero rya Kristo si idini. Itorero ni umugeni wa Kristo, rifite ikimenyetso nicyo Mwuka Wera. Kandi itorero Imana irarizi, kandi itorero ivugana naryo, naryo rirayizi, rivugana nayo. Awo ni wo mwanya ugomba guhagararamo. Igihe b'abakobwa 10 bagenda baganira bose, bagenda bazi ko bagiye gusanganira umukwe, ariko bari babuze ibanga yo kujyana amavuta, bari babuze ibanga. Bose bari bafite amatabaza. Amatabaza yari 10. Amatabaza ni iki? Ni amagambo. Hari abakristo basigaye ku magambo, ari amagambo gusa bavuga, ariko ntibagira Umwuka w'Imana nk'amavuta. Abigisha amagambo ni benshi, abasobanura byinshi, amatheoloji barize, ariko ndagira ngo nkubwire ko theoloji itagiramo Umwuka w'Imana ni nk'uko warya ifiriti cyangwa ugatera ibikaranzi, mbega byazamera.
ariko nagiraga ngo umenye ko amagambo gusa aramatabaza ariko cyangombwa n'amavuta ugira itara ugire n'amavuta kuko itara ritagira amavuta ntaryo ntacyo ryamara ntiwaricana mu mwijima rero nshuti yanje Abisirayeli bari barahamagawe Abisirayeli bari barongowe n'igicu icyo gicu cyabereka ko Imana iri kumwe nabo icyo gicu cyari we marayika w'Uwiteka kandi Mose niwe wari muri bo avugana n'Imana igihe bamaze kuri Horebu ntacyo cyabamariye kuko biyumviye ijwi babona ibikomeye kuri uwo musozi babwira Mose bati egera wewe Imana ivugane nawe Imana yakoze ibikomeye babonye ibikomeye mu Egiputa ariko kubera kutizera yatumye ahantu bagomba kugenda iminsi bahagenda imyaka 40 kandi abari barabazwe bose ntibemerewe kujya muri icyo gihugu kuko batizeye none byiswe ki kuzenguka leka kuzenguka ijambo twize uyu munsi ngo igihe mumaze muzenguka kuri uyu musozi kirahagije wazengutse ku musozi wo kutizera igihe kinini wo gushidikanya igihe kinini ariko uyu munsi Uwiteka aravuze ngo igihe umaze muri ibyo igihe umaze uzenguka kirahagije twize ko tudakwiye kuzenguka komeza urebe iri jambo urishobora kuribonera kuri Musada TV ndagira ngo muri aya make turangiriza aha Imana iguhe umugisha genza nka mbere nibo bari mu ntege nke hinduka ariko niba mbere wari ukiri mu mbaraga z'Imana mu kwizera ongera wivugurure uhamagare Yesu agutabare Imana ibahe umugisha tureke kuzenguka ahubwo turebe imbere dutegereze igitondo murakoze Imana ibane namwe amen mwami Yesu izina ryawe nirihabwe icyubahiro izina ryawe nirishirwe hejuru izina ryawe nirihimbazwe nuko bana natwe muri ibi mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen.